witwa Jenali Muhozi ati rero ndashaka Bobi Wine agomba kwiripotinga kandi nzamukiza udusabo tw'intanga twe. Umugore rero nawe twabonye arimo amusubiza ati ubundi gukena ni iki? Ese gukena ni ukutagira amafaranga? Ese gukena ni ukutagira ibyo wifuza? Ni ryari se umuntu yagize ukwifuza kwe? Turibuze rero mwiriho neza abakunzi ba Africa TV, nongeye kubasuhuza mbifuriza umugisha w'Imana. Umunsi turi kuri iki gicamunsi cyiza, igicamunsi Kigali, akavura karimo kagwa, na amahumbezi. Kuri Africa TV rero duhora tubagezaho ibiganiro bifasha urubyiruko gutera imbere, ubwo n'ibiganiro bijyanye n'ubukungu, ibiganiro by'iyobokamana, ibya politike, amateka n'umuco, ubusesenguzi butandukanye. Ndagira ngo rero ngusabe wowe udukunda kudukurikira, wakoze subscribe ndagushimira, nawe wakoze like ndagushimira, ndetse nawe washarinze ndagushimira. Ariko rero turashimira nawe uduha ibitekerezo uko YouTube channel yacu yazamuka. Ibyo byose ni byiza cyane. Iyo mubitubwira mukatwereka ko muri kumwe natwe, ni ibintu bitunezeza, bitwereka yuko tutari twenyine. Mu by'ukuri mudahari ntitwahaba, duhari ku bwanyu. Rero niyo mpamvu tuba dufasha akanya nk'aka ngaka tukaza tukaganira, hari igihe tuganira live tukabatumira, abashe kuboneka bakaza, ibyo ni byiza. Hari igihe tuza tugafata ibiganiro tukabigarura. Turanashimira n'abarimo kudufasha ku buhanga bw'ibyuma kugira ngo aya majwi n'aya mashusho nabyo bijye bibasha kubageraho bisa neza kandi bikoze neza. Mwese rero umusanzu wanyu ni mwiza cyane. Uyu munsi rero turifuza kujya tuganire ku nsanganyamatsiko nziza. Turavuga ku bijyanye n'ubukungu mu Rwanda, turebe muri rusange uko ubukungu buhagaze. Igihugu kiratera imbere ndetse turabona ibikorwa remezo bigenda bizamuka, ariko hari n'abavuga ngo nanone mu Rwanda ntago ubukungu buhagaze neza. Aho rero twavuga ngo ese ni mu Rwanda honyine? Ntago nshaka kwiharira ijambo. Abadukurikiye muzajye muri comment section muduhe ibitekerezo. Ndagira ngo rero nongere nkubwire wowe uduteze amatwi unadukurikira, Africa TV ibereye ahangaha kugira ngo ijye ibagezaho ibitekerezo bitandukanye. Ikintu dushaka kuvugaho, hari umwana w'umukobwa duherutse kubona bitrendinga muri social media. Umwana w'umukobwa yaravuze ati urubyiruko rw'u Rwanda turakennye. Arabivuga rwose, umwana w'umukobwa bona ukeye ukiri mutoya, ati dusa neza ariko nubwo dusa neza turakennye. None ndibaza ese nibyo koko urubyiruko mu Rwanda rurakennye? Nagerageje kwegera abasore batandukanye turaganira, bamwe bakambwira bati rwose ibyo uriya mukobwa yavuze bishobora kuba bifite ishingiro, abandi bati bifite ishingiro. Ariko natwe mu busesenguzi tugenda dukora, aho niho ngira ngo tuze kuza kugaruka. Ndagira tuze kuza kuhagaruka. Wowe dukurikiye ndabizi hari urubyiruko rwinshi ruzaba rutureba, bazaduha ibitekerezo. Ndagira ngo ngaruke kuri ibi bintu bibiri. Igihugu cy'u Rwanda ni igihugu kirimo kwiyubaka mu iterambere, ndetse cyubaka n'abanyarwanda, hari kubakira icyizere, kubazamurira ubushobozi no kwigisha abantu gukora. Ariko noneho twagaruka, ubundi gukena ni iki? Ese gukena ni ukutagira amafaranga? Ese gukena ni ukutagira ibyo wifuza? Ni ryari se umuntu yagize ukwifuza kwe? Turibuze rero no kugaruka kuri politiki y'akarere k'ibiyaga bigari. Iyi politike nayo irashekeje ariko iranababaje. Ni politike mu gihugu cy'abaturanyi cya Uganda, aho twaje kubona umunyapolitiki utavuga rumwe n'ubutegetsi bwa Uganda ahatana na perezida wa Repubulika ya Uganda mu matora. Bahatanye ari benshi, ariko uwavugwaga cyane ni uwitwa Robert Kyagulanyi Ssentamu, uzwi ku izina rya Bobi Wine cyangwa se umwana wo mu ghetto. Uyu munyapolitiki rero ntago turibuze kuza kumutinda, ahubwo turaza gutinda hagati y'amagambo yavuzwe n'umugore we Kyagulanyi, umudamu wa yitwa Barbara Kyagulanyi. Ayo magambo ni ayahe? Ese urayazi? Ayo magambo yayabwiraga nde? Ni amagambo akomeye, ni amagambo iyo yumvishe
wumva harimo guterana amagambo hagati y'uyu mudamu wa Bobi Wine n'umugaba mukuru w'ingabo za Uganda General Muhoozi Kainerugaba. Uwo ni General Muhoozi Kainerugaba, akaba n'umuhungu wa Perezida Museveni. Hari ibyo yabwiye rero, hari ibyo yavuze arabitangaza. Nabonye aho ibinyamakuru byinshi bivuga yuko hari ibyasibwe. Iyo ni inkuru dusanga ku kinyamakuru bita Igihe. Reka twigarukire rero ku nkuru turimo tuvana ku kinyamakuru bita Umuryango. Ikinyamakuru cyitwa Umuryango cyanditse kigira kiti urubyiruko mu Rwanda turakennye. Kuki ijambo ry'uyu mukobwa ryateje impaka? Ni inkuru yanditswe tariki 21 z'ukwezi kwa mbere 2026. Ifite uyu mutwe uvuga ngo urubyiruko mu Rwanda turakennye. Kuki iri jambo ry'uyu mukobwa ryateje impaka? Uyu mukobwa rero yarihoreye aravuga ati mu Rwanda turakennye, nubwo dusa neza ariko turakennye. Ndetse twaje no kuza kubona hari ibitangazamakuru byinshi bigaruka ku bayobozi bamwe bagiye bagira icyo babivugaho. Natwe rero kuri Africa TV twavuze ngo ariko iyi nkuru mu by'ukuri ko tuzi ko hari urubyiruko rwinshi rudukurikira, ndetse bajya batubwira ngo mutuvuganire. Hari amahirwe menshi agenewe urubyiruko no kugira ngo aruzamure. Ariko se basore namwe bakobwa, ayo mahirwe murayazi? Leta y'u Rwanda yashyizeho amahirwe menshi agenewe urubyiruko n'abadamu. Ayo mahirwe ndagira nkubwire ngo niba utayazi, ngwino twegere tuyakuganirizeho, ugerageze nawe urebe ko watera imbere. N'uyu mwana w'umukobwa rero nawe wavuze gutya, ni umwana w'umukobwa ukiri mu myaka mitoya, ariko nibaza yuko buriya ngo iyo nta makuru ufite ntumenye ibitambuka nyine. Nawe yaravuze ati ikintu cya mbere ni amakuru. Iyo rero ufite amakuru ukaba ufite n'ibitekerezo, ufite gukora, ushaka gukora, gutera imbere birashoboka. Icya kabiri, Leta y'u Rwanda turayishimira, yashyizeho na gahunda yo korohereza ba rwihangira-mirimo bakiri batoya rwo kugira ngo batangire business. Ubwo buryo bwose ese wari uzi yuko n'urubyiruko ayo mahirwe ahari? Ikindi, hari ikibuga gifunguye. Icyo kibuga gifunguye waba ukizi, ikibuga cy'imikorere aho gifunguye ku bantu bakiri batoya. Ndagira ngo rero mbabwire nk'umusesenguzi, buriya hari amahirwe nk'aya bisaba kuyahatanira, bigasaba no kuyaharanira. Muzatwegere rero tubarangire, tubabwire n'uburyo ayo mahirwe mwayabona, ariko nanone bisaba no gukora cyane. Mu by'ukuri uyu mukobwa ntago bizwi neza igihe iyi nkuru yaba yarayitambukirije, gusa yaje kuza kugaragara aho yavugaga ati nubwo tutabivuga ariko turakennye, urubyiruko mu Rwanda turakennye cyane. Yitangaho urugero ko nubwo agaragara neza ariko afite amafaranga 300 gusa, ibiceri 300 byonyine gusa. Ibyo biceri 300 rero yongeraho ati ibi ni ibintu leta ikwiriye gukemura kurushaho, kuko turakennye ariko ntabwo babona. Turakennye, ntimukatubone dusa neza, urubyiruko mu Rwanda turakennye. Ibyo yavuze kuri bamwe ni ishusho nyayo y'uko ibintu byifashe mu rubyiruko rwinshi mu gihugu, kandi nta shingiro afite, kuko babona leta yashyize imbaraga mu guteza imbere urubyiruko. Mu ntangiriro z'uku kwezi kuri TikTok video ye yakoreshejwe na bamwe banenga ubutegetsi mu Rwanda mu gushimangira ibyo banenga mu gihe birimo ubukene. Aha kuri TikTok benshi bayitanzeho ibitekerezo mu buryo butandukanye. Ano ndagira ngo mpagaruke, buriya ukuri kuba kuri tere, ntabwo ukuri kuba kuri social media. Kuri social media yego umuntu ashobora kugira yaramutse abona byamugoye, ariko hari n'abajyanama babi. Ikintu cya mbere buriya ni ubujyanama bwiza. Icya kabiri ni ukumenya icyo ukeneye iyo wamaze kwisobanukirwa, kuko niba avuga ati ndasa neza, icyo cyonyine ubwacyo kuba asa neza ni byiza, ni ibyerekana ko hari icyizere, hari n'icyo igihugu gikora kugira ngo uwo muntu ase neza. Erega bavandimwe, hari aho twagiye dukurira ugasanga nuko gusa neza
biragoye. Ariko noneho ndashaka kugira ngo nigarukire kuri iki kintu cyo kuvuga ngo urubyiruko mu Rwanda turakennye. Ese wowe musore nawe nkumi koko ukurikirana Africa TV ubibona ute? Aho muri quartier ubibona ute? Dufite ikiganiro cyitwa Tinyuka Urashoboye, twagiye tuganira n'abantu benshi nabo, hari nabo twagiye dufasha guhindura imitekerereze n'imyumvire. Uyu munsi wa none bagenda batubwira yuko ubuzima bwahindutse. Basore rero, nkumi, bantu bakiri batoya, twabivuze ngo hari amahirwe menshi, nagiye mbigarukaho kuri Africa TV, tuzagenda tubigarukaho. Ayo mahirwe abantu bagomba kuyamenya. Ikindi, ntago abantu bagomba gutekereza ngo bumve yuko ayo mahirwe ari ahanga batayabyaza umusaruro, bumve yuko bashobora kujya gukorera iyo ibwota amasimbi, iyo za Amerika, za Burayi n'ahandi, kandi n'ahangaha birashoboka. Hari ibyo dushobora kuvuga tuti wenda nibyo obstacles zirahari, challenges zirahari, ariko izo challenge, through those challenges niho ibisubizo bigomba kuva. Hano ushobora kuvuga rero ati mu by'ukuri ibyo uvuga ntago bizi, cecekere, byihorere. Ariko ndagira ngo mbabwire ngo hanze aha hari opportunity nyinshi zihari zigenewe urubyiruko n'abadamu kugira ngo bashe gutera imbere. Ahubwo izo opportunity ndagira ngo ubashe kumenya ziri hehe, uzikurikire, utangire ukore. Ushobora gutangira ku kantu gatoya ukagenda uzamuka gahoro gahoro. N'abariya mubona bageze muri bagiye bagera kure, bisaba gukora cyane. Noneho rero twigarukire ku bukungu nk'igihugu kirimo gutera imbere kandi turimo tugana mu iterambere. Mu by'ukuri ndagira ngo mbabwire ngo iri terambere tuvuga bisaba kuriharanira, bisaba no gukora cyane, bisaba no kwitanga. Ntago bisaba kugira ngo upfushe igihe cyawe ubusa. Udukurikiye ufata umwanya urebe iki kiganiro, uzavanamo inyigisho. Kandi turabemerera kubaba hafi, turabemerera kubagira inama, turabemerera kugira ngo tubahe mentorship yose ishoboka muri uru rugendo rw'iterambere. Reka rero twigarukire nanone mu karere k'ibiyaga bigari. Witwa Jenani Muhozi ati rero ndashaka Bobi Wine agomba kwiripotinga kandi nzamukiza udusabo tw'intanga twe. Umugore rero nawe twabonye arimo amusubiza ati ni gute Jenani Muhozi ashaka udusabo tw'intanga tw'umugabo wanjye we ntatwe agira? Ibyo tubisanga ku kinyamakuru cyitwa Igihe. Aho rero duhita twibaza ngo ese uku guterana amagambo kw'aba bantu nabo twavugaga ni abantu batari mu myaka myinshi cyane, baracyari muri ya myaka nyine iri très active. Aho rero ibinyamakuru byinshi byabigarutseho bavuga ko Jenani Muhozi ashaka kugira ngo yivugane Bobi Wine, ariko ntago twumva ko ariko bimeze. Icyo rero tutekereza turavuga ngo ese turiya dusabo tw'intanga twa Bobi Wine turamarira iki Muhozi, turamarira iki Uganda niba koko adukeneye? Aho ntago tubizi. Ese mudamu we uvuga ati umugabo wanjye muramushakaho iki we bite? Ariko turizera yuko ibyo ngibyo karakanyuzemo. Tugarutse rero mu karere k'ibiyaga bigari, twifuza yuko tubona mu by'ukuri abantu batekanye, twifuza yuko tubona abantu biga neza. Twigarukire rero kuri rya terambere twavugaga. Iyo urebye Bobi Wine usanga ashyigikiwe na rwa rubyiruko rwinshi. Ese uru rubyiruko rwaba urubyiruko ruri mu Rwanda, rwaba urubyiruko ruri Uganda, urubyiruko ruri Tanzania, urubyiruko ruri Kenya, urubyiruko ruri muri DRC, urubyiruko ruri Burundi, aho ntiyaba hari ibintu bahuriyeho? Ibyo bahuriyeho waba ubizi? Ibihugu nk'uko bifite amateka bihuriraho, ndetse abanyafurika bafite amateka bahuriraho, rwa rubyiruko twavuga uzasanga urwaha mu Rwanda ruvuga ko rukennye, urw'Ibugande ruvuga ko rukennye, urw'Iburundi ruvuga ko rukennye, Tanzania bavuga ko bakennye, n'ahandi n'ahandi n'ahandi. Ibyo rero ikibazo ni ikihe? Ikibazo mbona njyewe uko mbibona ko Afurika itarigobotora akaboko k'umukoroni, ndetse hakirimo n'amayiseti cyangwa se imitekerereze yo kumva ko umukoroni yarahemutse. Nibyo umukoroni yarahemutse, ariko hari na bwa burezi bavandimwe. Hari uburezi abantu bafata, ubwo burezi harimo education iri théorique. Iyi education iri théorique muri iki gihe nta kimaze, nta kimariye urubyiruko rwacu. Mwana w'umusore agenda yigaza n'iyo certificate, ariko iyo certificate nta kiri bumumarire. Ariko byagombye kumwigisha ibintu bijyanye n'ubumenyi ngiro bw'umwuga, agasohoka ahubwo afite ibyajya gukora. Niyo ya mahirwe rero twahoze tuvuga leta y'u Rwanda yahegeneye urubyiruko rukeneye kugira ibyo rukora, biri productive, biri generatic. Ibyo ngibyo
hari amahirwe yo kugira ngo basapotinge ibyo bintu, kandi njya mbibona no muri za Kenya n'ahandi n'ahandi. Ariko ikibazo edikasiyo rwa rubyiruko rwabonye, edikasiyo natwe twese twagiye tubona, wenda twe tumaze kurenga iyo myaka y'urubyiruko, tumaze kuyisohokamo, ariko tuba turebera abo barumuna bacu bari inyuma. Habayeho kwiga ibijyanye na n'integanyanyigisho iri mu nyungu z'umukoroni, itari mu nyungu z'abanyafurika. Iki rero nicyo gihe kigeze ngo Afurika yigobotore izo nyigisho mbi, Afurika yigobotore ubwo burezi budafitiye abanyafurika umumaro, ahubwo ishake uburezi bufitiye abanyafurika umumaro buri responding. Kuri Africa TV rero nakagaruka, ndagira ngo ahubwo abashinzwe kutureberera barebe mu by'ukuri bwa burezi bushobora kuba bwatanga igisubizo cy'ibibazo urubyiruko rwacu rufite. Wowe rero warudukurikiye, turagusaba kugira ngo uzajye muri comment section y'iki kiganiro, uduhe igitekerezo, utubwire uko bikuri, uko byumva, utubwire uko ubibona, utubwire n'icyo wumva wadutuma. Twiyemeje kuba ijwi rya rubanda mu iterambere, twiyemeje kuba ijwi rya rubanda mu muco, bwa burezi twavugaga. Ikintu cyose ubona cyatuma sosiyete ya Afurika ishobora kuzamuka, icyo turagikeneye kugira ngo duhurize hamwe, turebe ko tugira Afurika yacu nziza. Imana y'amahoro ibaho umugisha. Murakoze cyane. Ciao ciao.